Iki tugiye kugarukaho ni ikiganiro uwahoze ari perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Joseph Kabila Kabange yagiranye n'igitangazamakuru cy'Ababiligi La Libre Belgique. Icyo gitangazamakuru bikaba byabaye ngombwa ko ba nyiracyo bafata rutemikirere berekeza hariya mu mujyi wa Goma rwagati, niho bamusanze mu rugo rwe bagirana icyo kiganiro. Ndetse rero nk'uko tugiye gukomeza tubigarukaho, ni ikiganiro bahaye umutwe w'amagambo ugira uti ikiganiro cyihariye na Joseph Kabila, aho yagize ati tugomba guhirika ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ubutegetsi bw'igitugu bushya bwashyizweho na Tshisekedi mu gihugu cyacu. Ibyo mugiye kumva rero byo nagahomamunwa, ingingo zose yazigarutseho. Rebaho hasi handitse subscribe. Ni ikiganiro cyakozwe n'iki gitangazamakuru tugiye kuba tugarukaho cyose uko cyakabaye. N'uwahoze ari perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Joseph Kabila Kabange yakiriye umunyamakuru cyangwa se igitangazamakuru La Libre Belgique kwa 20 Werurwe 2026 mu mujyi rwagati wa Goma. Joseph Kabila yabaye perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuva mu mwaka wa 2001 kugeza 2019, aho yari amaze igihe yanga kugirana ikiganiro n'ibitangazamakuru kuva yava ku butegetsi. Ariko nanone kuri ubu yemeye kuganira n'ibitangazamakuru ndetse agaruka ku bibazo bitandukanye biri imbere mu gihugu cye, ari nabyo byatumye nyine yemera kugirana ikiganiro na kino gitangazamakuru mu mujyi wa Goma. Agaruka kandi ku ngingo zitandukanye zijyana n'intambara, ubuzima bw'igihugu ndetse n'ibindi bibazo bikomeje kwibazwa na benshi muri iyi minsi. Aha rero ko twateguye kino kiganiro, birumvikana turajya twumva ikibazo kino gitangazamakuru cyamubajije ndetse n'igisubizo yatanze. Nibutsa ko n'ikiganiro yatanze nyuma y'uko asimbutse urupfu, kuko igitero cya drone n'ubundi cyagabwe mu mujyi wa Goma niwe cyari kigambiriye guhitana. Ikibazo cya mbere uvuga cyavugaga: Bwana Perezida, igitero cya drone cyahitanye umukozi w'Ubufaransa ukorera UNICEF n'abasivile babiri b'abanyekongo kwa 11 Werurwe mu mujyi rwagati wa Goma hafi yaho utuye. Hari abavuga ko ari wowe wari ugambiriwe muri icyo gitero. Ese ibi ngibi wabyakiriye ute? N'iki wabitubwiraho? Murakoze. Twamye turi mu ntego zimwe zo gukorera igihugu cyacu, ariko kandi kuri ubu ngubu intego nuko tugomba guhirika ubutegetsi bw'igitugu, kubera ko ubwo butegetsi icyo bugambiriye ni ukwica gusa. Ese ni njyewe mu by'ukuri bari bagambiriye kubera iki? Cyangwa se kuki bari bagambiriye abaturage ba Kongo? Kuki bagambirira kwica umuntu nk'uko bimaze igihe kirekire bibera muri Masisi, bimaze igihe kirekire bibera mu misozi miremire n'ahandi hose barica abaturage? Kubera icyo ubundi ubu butegetsi bushyize imbere kwica? Hari iperereza ririmo gukorwa, ariko njyewe ndacyari muzima kandi ngenda cyafite umutima mwiza. mu nsanze ahangaha nta kibazo na gito mfite. Murakoze nyakubahwa Perezida, icyubahiro cyawe nk'uwahoze ari perezida gikomeje kugenda kigabwaho ibitero nk'ubwo ngubwo. Mwambuwe ubudahangarwa mu nteko ishinga amategeko ndetse munafatirwa ibihano birimo no gukatirwa igihano cy'urupfu n'ubutabera bw'igihugu cyawe cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, byose bikajyana n'uko ushinjwa uruhare mu buyobozi bw'umutwe wa FCM 23. Ese ubona ute ejo hazaza h'ibihe nk'ibi ngibi? Murakoze. Njyewe nakubwira ko icyo mpagazeho ubu ngubu ni ituze, kandi ndatuje cyane. Ndi mu ituze ihambaye. Aho njya hose abayobozi b'ibihugu mpura nabo, abo mbonana nabo ndetse n'abandi bose bumva ko bahuye na Perezida Joseph Kabila. Ariko kuri njyewe icy'ingenzi ni uko igihugu cyacu n'abaturage bacu bamaze iminsi bari mu buzima bubi, ko bagomba guhindura ubuzima. Icyo nshyize imbere ni uko abaturage bacu b'uyu munsi bakwiriye kubaho neza ugereranyije ibyo twasize mu mwaka wa 2019 duha Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ubutegetsi. Byose byamaze guhinduka. Abenshi bavuga ibijyanye no kugabanywa kw'igihugu cyangwa se balkanization, ariko njyewe ntabwo rwose ibyo ngibyo ari byo nshobora kuvuga. Mvuga ko ikibazo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko kiri imbere mu gihugu. Hari ibintu byinshi navuga ko turimo guhuriraho noneho n'igihugu cya Sudani, byanagejeje nyine icyo gihugu ku gusenyuka no gucikamo ibice. Kuri ubu rero nibyo ndi kubona muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yacu.
kuba uri Goma nyakubahwa perezida ukaba ubarizwa mu bice bigenzurwa na FCM 23 cyangwa se kuri mu mujyi wa Goma ahagenzurwa na FCM 23 bituma abantu benshi bibaza byinshi. Ese wowe ubivuga iki? Murakoze. Goma ni iwacu, ni iwanjye. Mumpereye ikiganiro mu nzu yanjye ngewe naguze mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'icyenda. Ibikorwa rero byo kundwanya cyangwa se wenda kurwanya abo twafatanya muri politiki cyangwa se wenda kurwanya M23 mu mwaka wa 2019 ni mbere cyane yuko AFCM 23 yongera gufata intwaro zayo ngirwane, kandi icyo gihe rwose ntabwo ngewe naguze iyi nzu ntekereza ko M23 izafata uyu mujyi wa Goma. Aha rero nahageze 2019 ndahagura, ni iwanjye. Nge mbona rero mfite uburenganzira bwo kuvugana n'abanyekongo bose. Intego nyamukuru ni ugushaka ubumwe n'amahoro kuri ngewe, kandi mbifata nk'inshingano. Bityo rero ntabwo numva ko kuba naba ndi hano cyangwa se wenda kuba ngewe nagirana ikiganiro namwe ndi hano mu mujyi wa Goma ahabarizwa cyangwa se agenzurwa na FCM 23 abanyekongo nkanjye, nge nta kibazo na gito mbibonaho. Murakoze nyakubahwa perezida, uravuga ko ufite inshingano. Ubona ute uruhare rwawe muri iki gihe cyangwa se wenda no mu gihe kiri imbere? Ubona ari iki nawe watanga nyine cyangwa se umusanzu wawe muri ibi bihe cyangwa se ibihe biri imbere? Murakoze. Ntabwo ntekereza kuri ejo hazaza, ntekereza ngewe uyu munsi. Nabivuze muri Gicurasi umwaka ushize, tugomba guhagarika ubutegetsi bw'igitugu rwose. Tugomba guhagarika ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ubutegetsi yashyizeho. Kugira ngo tubigereho rero tugomba gukangurira ndetse no guhuza abanyekongo bose, yaba abari mu buhungiro cyangwa se wenda abari mu gihugu. Birakwiye rero ko twese duhurira hamwe tugafata inshingano cyangwa se gukuraho ubutegetsi bw'igitugu bwa Tshisekedi. Ni inshingano za buri wese kugira ngo ubutegetsi buhagarare. Abanyekongo bafite ingingo ya 64 y'itegeko nshinga ibaha uburenganzira bwo kurwanya umuntu cyangwa se itsinda rifata ubutegetsi ku ngufu, cyangwa se wenda iryo tsinda rigakoresha ubwo butegetsi mu buryo bunyuranyije n'itegeko nshinga. Bityo rero ibi ngibi ntabwo ari ibyanjye gusa cyangwa se ibya M23, ni ibya buri munyekongo wese kuba yaza tugafatanya tugakuraho ubu butegetsi bw'igitugu. Nyakubahwa Joseph Kabila, hari ibiganiro birimo kubera i Doha hagati ya FCM 23 na Kinshasa, Washington, hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, hari yewe n'ibya Angola, Togo ndetse n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Ese ubona ibi bishobora guhagarika iyi ntambara wowe? Murakoze. Kuba hari ibiganiro byinshi bitandukanye byerekana ko nta guhuza ibikorwa. Ese buri gikorwa kizagera hehe? Ngiye mbona ikibazo gikomeye ari ukubura ubushake bwa politiki ku ruhande rwa Kinshasa. Uyu munsi ikibazo gikomeye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo buri wese arakizi, ni imiyoborere mibi ndetse no kubura icyerekezo. Ikindi nuko tutakigira noneho itegeko nshinga rikurikizwa, ahubwo ririmo kugenda rikurwaho na Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo n'agatsiko ke. Ni ku bijyanye n'itegeko nshinga ubivuzeho nyakubahwa perezida. Kinshasa kuri ubu ngubu bakomeje gukangisha ko bashobora no kurihindura. Ese murabivugaho iki? Murakoze. Itegeko nshinga rihe? Kuri Kinshasa nta tegeko nshinga ribaho, ntabwo bagikurikiza iryo tegeko nshinga kuva mu mwaka wa 2019 ubwo navaga ku butegetsi. Nanone bazarihindura se bazarihindurira iki? Ngiye mbona ahubwo bashaka gushyiraho itegeko nshinga rishya, ntabwo bashaka kurihindura. Ibi byose rero ni ibintu biteye inkeke, ni ibintu bituma abaturage n'isi yose bakomeza kwibaza byinshi. None se perezida, kuki ubibona nk'ibiteye inkeke ubundi wowe? Murakoze. Itegeko nshinga ryo mu mwaka wa 2006 ubundi ryari ryasohotse cyangwa se ryari ryashyizweho mu nzira ndende kandi yari igoranye, niryo ryatumye igihugu cyacu cyongera kwiyunga. Ubu rero nta mpamvu n'imwe yatuma abanyekongo noneho bemera ko rihindurwa. Iki rero ni igitekerezo gisanzwe ku butegetsi bwananiwe, cyangwa se ubundi akenshi uzasanga imyanzuro ifatwa n'ubutegetsi bwamaze gutsindwa. Ikibazo ntabwo ari itegeko nshinga, ikibazo ahubwo ni agatsiko gato cyane karimo kugerageza kugundira ubutegetsi. Ngewe niko mbibona. Joseph Kabila, mu mwaka wa 2015 hari abavuze ko nawe wifuzaga guhindura itegeko nshinga. Ese nibyo?
nta na rimwe rwose haba mu biganiro byanjye n'uwo ari we wese nigeze mvuga ko nshaka guhindura itegeko nshinga, ndetse nabitangaje ku mugaragaro kuva mu mwaka wa 2009. Kuri njyewe itegeko nshinga ntinavogerwa. Joseph Kabila, ingingo ya 70 ivuga ko perezida agomba kuba afite manda ebyiri gusa. None murakoze, itegeko nshinga ntabwo rigomba gukorwaho nk'uko nabivuze. Itegeko nshinga rigomba gukomeza guhagarara hariya nta n'umwe urihungabanyije. Ntabwo ari ikibazo cyanjye bwite mfite, ni ihame kandi abaturage twese ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo tugomba kugenderaho. Ejo hazaza hanjye si muri politiki gusa. Nk'ubwo mu mwaka wa 2019 nakoze ibyo nari narasezeranije kuva mu mwaka wa 2001. Intego kwari uguhuza igihugu, kugarura amahoro ndetse na demokarasi. Mu mwaka wa 2019 natekerezaga ko ibyo byose byagezweho, ariko ni nyuma y'imyaka 7 turimo kongera kuvuga noneho guhuza igihugu. Turimo kubona ingabo z'amahanga zigaruka ku butaka bwacu, byose bitewe n'imiyoborere mibi kuva mu mwaka wa 2019. Reba turi mu muriro kuri ubu ngubu, twasubiye mu ntambara zidahagarara. Harimo kwicwa abantu kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, amadrone arimo arica. Mu mwaka wa 2019 ntabwo ibyo ngibyo ariko byari bimeze rwose. Niyo mpamvu rero ibi ngibi biteye inkeke kandi biteye kwibaza byinshi. Joseph Kabila, ese nawe none ubu ngubu wahagarara ahangaha nk'uko Corneille Nangaa, umuhuzabikorwa mukuru wa FCM 23 yabivuze ati ni njye washyize Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo kandi ni nanjye ufite ubushobozi bwo kumukuraho? Wahagarara imbere yacu nawe ugasubiramo ayo magambo? Ibyo ngibyo ngewe mbirekera Corneille Nangaa, kubera ko mu mwaka wa 2019 umuryango wacu wa politiki wasinyanye amasezerano n'itsinda rya Perezida Tshisekedi ndetse na Vital Kamerhe. Twari dufite ubwiganze mu nteko ishinga amategeko ndetse no muri Sena, bityo rero ntabwo yari kuyobora atadufite. Twashyizeho ubwo bufatanye kugira ngo igihugu kiyoborwe mu ituze kugeza mu matora yagombaga gukurikiraho. Ni nyuma yaho Tshisekedi nabo bafatanya bavuze ko nta masezerano yigeze abaho, ariko nanone hari kopi imwe rukumbi y'ayo masezerano, kandi rwose ninjye njyenyine uyifite, kuko nari nzi neza ko ndamutse nyimuhaye ko yahita yishyira ku mbuga nkoranyambaga. Iyo kopi rero ibigaragaza byose ngewe ndayifite. Perezida mushya yahise agarura ubwiganze mu nteko akoresheje amafaranga, twambura uburenganzira bwose. Mu mwaka wa 2023 habaye amatora ya perezida atizewe, maze amahanga ahitamo guceceka ntihagira icyo abivugaho. Uyu munsi rero nta nzira ya politiki igikora muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. None se igihugu kizubakwa gute mu bihe nk'ibi ngibi? Biragoye cyane. Niyo mpamvu rero mvuga ko byanze bikunze ibintu bikwiriye guhinduka kandi igihe kirageze. Joseph Kabila, ni gute ibyo bizahinduka? Ubu buryo bugomba guhinduka mu buryo bwa burundu, bugomba kuvaho. Ntekereza ko n'icyiciro cya politiki kigomba guhinduka, ahandi bikagenda bikorwa wenda binyuze mu matora, ariko hano twatekerezaga no gutegura amatora y'imbere mashya. Ntibishoboka rero ko twahindura ibintu dukoresheje uburyo buriho. Tugomba no gukangurira abaturage kugira uruhare, ikindi kandi tukabaha umutima wacu, tukanabashishikariza gukunda igihugu cyabo. Ibi rero ntabwo bizakorwa mu cyumweru kimwe cyangwa se mu mezi make, ni ibintu bizafata igihe kirekire, ariko izi mpinduka zigomba kuzazanwa n'abaturage ubwabo. Joseph Kabila, ni mu buryo uvuze hakenewe abayobozi bashobora gutanga umurongo uhamye, niko waba ushatse kubivuga? Oya, ntekereza ko abanyekongo ubwabo bashobora kwifatira ibyemezo, bakadutangariza ibyifuzo byabo, kandi ibyo byifuzo bikanakurikizwa. Niba rero bitabereye Kinshasa, bizabera no mu zindi ntara, ariko nanone ibyo byifuzo bigomba kugaragazwa kandi bigakurikizwa. Nko muri Katanga aho muvuka, kuri ubu ngubu umwuka mubi ukomeje kwiyongera. Ni iki mwabivugaho? Birashoboka, kandi uwo mujinya w'abaturage bo muri Katanga ntabwo ariho gusa uri. Umujinya w'abaturage uri mu gihugu hose, harimo na Kinshasa ubwaho, hose hari umujinya w'abaturage. Bityo rero ntabwo ari Katanga gusa, umujinya w'abaturage uri mu gihugu hose. Ariko nyakubahwa Joseph Kabila, Katanga ni intara ikomeye cyane ku gihugu.
Yego abaturage ba Katanga nabo ubwabo barabizi, hari igihe habayeho imipaka, niba wenda baguma muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyangwa se wenda bagatandukana na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Njyewe rero nahoraga mvuga ko Katanga ariyo ikomeye cyangwa se ikomeye kubera ko ari igize Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi mu gihe Katanga ikomeye ko na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibigomba kuba ikomeye kubera Katanga. Niyo mpamvu rero Joseph Kabila, ese Ububiligi bwakomeza kugira uruhare mu gufasha Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Hari icyo babivugaho tugana ku musozo. Murakoze. Uko ibintu birimo kugenda, mbona Ububiligi burimo kwitesha agaciro rwose imbere y'isi yose, kubera ko burashyigikira ubutegetsi buriho kandi biratangaje, bukwiriye kwisubiraho. Gusa ndabona wenda hari abantu mu gihugu cyangwa se wenda babizi kandi barimo no kugerageza kubikosora. Ndashimira kandi ubutabera bw'Ububiligi ko bukomeje gukurikirana uruhare rubiri rw'abaturage bamwe bafite ubwenegihugu bw'Ububiligi b'Abanyekongo bakomeje kugaragara mu bikorwa bitandukanye byo gusahura igihugu. Ububiligi rero bufite ubushobozi bwo kwisubiraho kandi rwose ni nacyo nifuza, biranashoboka.